mukomeje gukurikirana umuyoboro wa Yuhiri YouTube TV. Nagiye kubasuhuza mukaba muri kumwe n'umusore wanyu Nsanzumuye Alex, nkaba niga mu mwaka wa kane w'ubuganga General Medicine. Uyu munsi nkaba nazaniye ikiganiro cyiza cyane rwose kireba buri muntu wese, buri munyarwanda, habe umusaza, umukecuru, habe umwana muto, habe uruhinja. Ikiganiro nizeye ko kiri bagira akamaro cyane kandi ni ingenzi cyane nko ku banyarwanda cyangwa buri muntu wese ushaka kugira ubuzima bwiza. Ikiganiro cyakureba, ndagira ngo ugikurikirane kandi uze kugira ibintu ukora mu by'ingenzi byagufasha kugira ubuzima bwiza nk'uko uyu muyoboro wacu wa Yuhiri YouTube TV aricyo ugamije. Uyu munsi tukaba tugiye kwigira hamwe ikintu cyitwa imirire. Abantu benshi rwose bafite ibiryo ariko ntabwo bazi kubiteka. Rimwe na rimwe abantu benshi ntabwo bazi kubirya. Usanga abantu bo mu mujyi abantu bo mu mujyi bafite ukuntu barya, nabo mu cyaro bafite uko barya, ariko ahanini ugasanga harimo urujijo. Usanga akenshi abantu cyane abantu bo mu cyaro bakunda kuvuga ati abantu bo mu mujyi nibo barya neza, kandi muri make abantu bo mu cyaro bakariye neza. Rimwe na rimwe usanga ari ikibazo, aho usanga umuntu wenda w'umuhinzi cyangwa w'umworozi ugasanga afite ikibazo cy'imirire mibi, agaragara imirire mibi, kandi mu by'ukuri ibyo bintu byose aba byifitiye ku ruhande rwe cyangwa abifite mu murimo we biri hafi. Ikiganiro kije kudufasha muri make no gukuraho urwo rujijo no kutwigisha uburyo wakoresha ibintu biri hafi yawe ukaba wagira indyo ifatika kandi ifite akamaro umubiri, muri make ufite indyo yuzuye. Muri make turaza kurebera hamwe ese indyo yuzuye igizwe n'iki, ese buri gice cy'indyo yuzuye akamaro kacyo. Tugenda turebera hamwe n'ingero kugira ngo bize kudufasha muri make kuza kurangiza iri somo tugiye gufata, kwigira hamwe tuzi indyo yuzuye ibiyigize nuko wayitegura, atari byo kuvuga ngo nyine biraza kugufasha muri make kugira ngo umenye indyo yuzuye ibiyigize, atari byo kuvuga ngo umuntu wariye neza ngo ntiwariye inyama n'ifiriti gusa cyangwa wanyweye umugati n'igikoma. Oya, ahubwo biraza kukwereka yuko ushobora gukoresha iyo ndyo yawe cyangwa ibintu ufite ku ruhande aho hafi, bikaba byatuma umubiri wawe ukuramo ibintu by'ingenzi ukeneye, kimwe n'umuntu wariye izo nyama n'ifiriti cyangwa akarenzaho n'akabyeri. Rimwe na rimwe ushobora gusanga wanariye ibyo bintu, wakoresheje ibyo bintu biri hafi yawe ukamurusha no kurya neza. Iyi video ni iki igiye kudufasha muri make. Ubundi ushobora kwibaza ati se indyo yuzuye ubundi igizwe n'iki? Ubundi tuvuga ko indyo yuzuye ari igihe uriye ibiryo bihagije bigizwe n'ibiribwa harimo ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri, ibiwurinda indwara, rimwe na rimwe byaba byiza ugashyiraho imboga, ukanywa n'amazi ahagije kuko akenshi aba arimo imyunyungugu. Icyo gihe tuvuga ko indyo yawe yuzuye. Ibi ngibi birahita bikuraho urujijo rw'uko iyo uriye ifiriti na kamayoneze gusa burya ntabwo buriye indyo yuzuye. Umubiri uri gukuramo iby'ingenzi, rimwe na rimwe hari byinshi utabonamo, ugasanga bishobora kuba byo watuma ugaragara ikibazo cy'imirire mibi ukomeje kugora urya ibyo biryo gusa. Ese ubundi waba uzi impamvu urya? Abantu benshi barya kuko bagomba kurya gusa batazi impamvu bagomba kurya. Abantu benshi bakarya kubera ko bishimishije cyangwa ko bumvishe bashonje, ariko muri nyirizina iyo ntabwo ariyo mpamvu bagakwiye kurya. Ubundi twakagombye kurya kugira ngo tubeho neza, ntabwo twakagombye kubaho kugira ngo turye. Ibyo ni ibintu abantu benshi badasobanukirwa, ugasanga ari ibyo abonye cyangwa apfuye kurya ikije cyose arya, ntamenye n'igihe agomba kurira, just kuko yumva ko bimuryoheye mu kanwa agapfa kurya gusa, cyangwa ko bigaragara neza agapfa kurya gusa. Iyo ngiyo ntabwo ariyo mpamvu wakariye kugira ngo ubeho neza. Burya iyo ufite imirire mibi ntabwo bitinda kwigaragaza, habe uri kugenda cyangwa aho uri hose, ntabwo imirire mibi itinda kwishira. Cyane nyine hari ibimenyetso byinshi bishobora kwereka ko ufite imirire mibi, ariko ibyo bimenyetso bikunda kugaragara cyane mu bana, aho ni ibintu bidatinda kwigaragaza. Ngiye kugenda mubwira ibimenyetso mu bantu bakuru no mu bana, ibimenyetso bishobora kwereka ko ufite imirire mibi cyangwa umwana bafite imirire mibi. Ibyo biraza kugufasha kuba watangira kubikosora aka kanya, cyangwa kuba wagira igitekerezo cy'uko ufite imirire mibi, ukaba wahindura ubuzima, ukaba watangira kurya neza. Ku muntu mukuru we, ibimenyetso akunda kugaragaza afite imirire mibi harimo nko kuba afite ibiro bikeya cyane cyangwa ibiro byinshi ugereranyije n'uburebure bwe,
nimba wibuka video yabanje navuze ku kintu cyerekeye body mass index. Akenshi iyo umuntu atari muri cya kigero cy'ibiro byiza, akenshi akaba ari hasi cyangwa hejuru, uwo muntu afite twavuga ko afite imiremire, aba afite imirire mibi. Noneho umuntu akenshi usanga ari wa muntu uhora afite umunaniro, yagiye ku kazi ugasanga akunda, sinzi ukuntu nabivuga mu Kinyarwanda, ariko akunda kuruzinga focus ku kintu agiye gukora. Ikindi usanga ari wa muntu ukunda kurwaragurika, akenshi ajya kwa muganga ukamubwira ko afite ibibazo by'amaraso, nacyo ni ikimenyetso gishobora kukwereka ko afite imirire mibi. Ugasanga uruhu rwe niyo yisize amavuta ntabwo amufata, rimwe na rimwe no ku bantu bakuru njya mbabona ugasanga umubiri nawe waracuramye. Iki gihe tuvuga ko umuntu mukuru nawe ashobora kuba afite ikibazo cy'imirire mibi. Ku bana bo nk'uko nababwiye ni ibintu byoroshye cyane guhita bigaragara, kuko umwana iyo afite imirire mibi akenshi ntabwo akura. Tugura kubita abo bana ingwingire, ugasanga yaragwingiye, ugasanga uwo mwana ahora afite agahinda. Mu bandi bana nabo iyo bakiniye ugasanga afite agatege gakeya, ugasanga uwo mwana arananutse cyane, uwo mwana akunda kurwaragurika, uwo mwana ugasanga afite ibibazo by'amagufwa, akenshi amagufwa yabo akunda kwituga, akenshi bakunda kugira ikibazo cyitwa rickets. Ugasanga uwo mwana muri makeya ubuzima bwe nabwo ntabwo bumeze neza cyane. Ibyo bimenyetso iyo umwana bifite nawe ushobora gutekereza ko afite imirire mibi. Cyane cyane umwana nawe akenshi usanga afite nawe umusatsi wacuramye, dukunda kubyita bwake. Ibyo ni ibimenyetso bishobora kukwereka ko uwo mwana ashobora kuba afite imirire mibi. Nanone akenshi uwo mwana nanone ukunda gusanga mu ishuri bimugora, ugasanga azana amanota makeya. Iyo mubyeyi ndagira ngo mbwire nimba umwana agira amanota makeya, nabyo ushobora kubirebera mu byo watetse cyangwa mu byo wamugaburiye. Umwana iyo afite imirire mibi, ntuzizere neza ko azagenda akakuzanira amanota ukeneye. Umwana wawe nimba ushaka atsinda, nimba ushaka umwana wakura, nimba ushaka umwana wagira ubuzima bwiza, ndagira ngo uwo mwana wawe nawe utangire wite ku mirire ye, kugira ngo uzagire umwana mwiza kandi uzakugirira akamaro, akagirira akamaro n'igihugu. Twinjiye neza mu isomo ryacu, ngiye kugenda nkubwira ibice bigize indyo yuzuye. Buri gice ndagenda mvugaho akamaro kacyo, ibi bigize, ngende nkuha n'ingero nyinshi cyane kugira ngo bize kudufasha kugenda dusobanukirwa nyirizina ibice bigize indyo yawe, kugira ngo ubashe kwitegura, witegurire umuntu ukunda cyangwa umuntu wawe, cyangwa nawe witegurire ubwawe kundi umubiri wawe ujye uvuga ati uyu muntu kabisa uyu muntu anyitaho. Dore ku gice cya mbere ni kigizwe n'ibiribwa byubaka umubiri. Mu rurimi rw'icyongereza akenshi dukunda kuvuga ko ibi biribwa bigizwe n'icyo twita poroteyine. Rero ni ukubaka umubiri. Akamaro kabyo, kubaka umubiri si bya byo kuvuga ngo umuntu agiye muri gym gusa, cyangwa abyutse yirukanka, cyangwa akora push ups kugira ngo azane agatuza kanini cyangwa amaboko manini gusa. Yego nabyo no kubaka umubiri, ariko aha ngaha nyirizina iki gice kigufasha no gusimbura uturemangingo twangiritse, cyangwa muri make nimba wacitse igisebe nabyo kikaba cyakira, cyangwa bikaba byagufasha gukura. Ubundi buri munsi hari uturemangingo dushaje turapfa tugasimburwa. Ahangaha niho usanga nyine iki gice ariho cyiza, kikagirira akamaro kanini cyane. Rero ibiribwa ushaka gusangamo icyo twita poroteyine, cyangwa ibiribwa bishobora kudufasha kubaka umubiri, harimo amata, harimo amagi, harimo tofu, harimo soya, harimo amafi, harimo indagara, harimo ibihumyo, harimo soya, harimo ibintu byinshi mugiye mubizi. Igice cya kabiri kigizwe n'ibyo twita carbohydrates, cyangwa mu Kinyarwanda kikaba kigizwe n'ibyo twita ibiribwa bidufasha kugira imbaraga, bitera imbaraga umubiri. Mu izina ryabyo rubyumva harimo ijambo imbaraga, niko kamaro kabyo. Rero ibiribwa iyo ubiriye umubiri ugenda ukabishwanyaguzamo uduce duto cyane umubiri ukoresha, ariko dukunda kwita glucose. Sinzi uko nabyita mu Kinyarwanda, ariko ngenekeranyije ni nk'isukari. Rero umubiri urabyifashisha kugira ngo ukore akazi kenshi cyane ubasha gukora kugira ngo ukomeze ubeho. Ubundi nk'urugero, iyo uhumetse ukoresha imbaraga, iyo utekereje bisaba imbaraga, kugenda bisaba imbaraga, kurya nabyo bisaba imbaraga, no kuvuga nabyo bisaba imbaraga. Urumva iki gice ni ingenzi. Akenshi iyo umuntu akibuze agaragazwa n'uko nta mbaraga afite muri makeya. Rero ingero harimo nk'ibitoki,
ibirayi, umuceri, imigati, ubugari, ibigori, amateke, n'ibintu byinshi tugenda tubona kandi bikaba byoroshye no kubibona hafi yacu. Rero iki gice nuko kirengagiza kuko nacyo ni ingenzi cyane. Igice cya gatatu kigizwe n'ibyo twita ibiribwa bidufasha, ibiribwa biturinda indwara, mu rurimi rw'amahanga nabyita immune boosters. Ibyo biribwa bikaba birimo ibyo dukunda kwita za vitamine mu Kinyarwanda, vitamine sinzi ukuntu bayita, ariko muri make biturinda indwara. Akamaro kabyo biragenda bigafasha umubiri mu kongera ubudahangarwa bw'umubiri, umubiri wawe ukaba ufite ubudahangarwa bukomeye cyane ku buryo utazapfa kurwaragurika. Iki gice cyo kikurinda ni ukurwaragurika indwara za hato na hato. Urumva ko iki gice kibuze mu biribwa byawe ufite ibyago byo kuba wakandura uburwara bwa hato na hato uzagakwiye kuba wakandura. Rero iki gice, nk'ingero naguhamo izigize iki gice harimo tangawizi, harimo tungurusumu, harimo za sereri, harimo ibitunguru, harimo n'imbuto zigiye zitandukanye z'ubwoko butandukanye, harimo amacunga, indimu, amatunda, ibinyomoro. Ibyo bintu byose ni ibintu byagufasha kugira ngo ugire ubudahangarwa bw'umubiri, ubundi ntazagire akarwara na kamwe kongera kugira gute gapfa kukwataka mu buryo bworoshye. Urumva iki gice ni ingenzi Abanyarwanda, cyane cyane turi mu bihe bya covid. Iki gice ni ikintu ugomba kwitaho cyane, ukakireba, ukajya ubikoresha mu buryo yawe ya buri munsi, ukacyongera mu byo wariye kugira ngo ugire ubudahangarwa bw'umubiri buhagije kugira ngo ukomeze wumve umeze neza cyane utajegera. Igice cya kane kigizwe n'ibyo dukunda kwita mu rurimi rw'amahanga fibers. Mu Kinyarwanda sinzi ukuntu nabyita, ariko gake gake ningenda nguha ingero nkakubwira n'akamaro kabyo, uragenda ubyumva urahita ubisobanukirwa. Rero iki gice kigizwe n'akandi kamaro kigira hanini cyane mu mubiri, usibye kudufasha mu igogorwa by'ibiryo wariye. Bigafasha umubiri gukuramo ibintu bifite akamaro mu buryo bworoshye. Akandi kamaro ni uko bigufasha kuba ibiryo wariye nk'ibyo ku musarane bikakorohereza kuba wasohora ibyo biryo wariye bitagifite akamaro mu mubiri mu buryo bworoshye. Urumva bikorohereza kuba wagira umusarane woroshye nawo, bigatuma nyine utari bwifashisha ibikuta kugira ngo wajya ku musarane. Iki gice urumva ko ari ingenzi cyane, nagomba kukirengagiza. Rero ahanini iki gice kigizwe n'ibyo twita imboga rwatsi, dodo, isombe, amashu n'ibishyimbo. Nabyo nangaho babyabarizwamo, nubwo bishobora kuboneka no mu bindi twabonye hejuru bigizwe na proteins cyangwa mu byubaka umubiri, nangaho nabyo byabarizwamo. Urumva muri make igice ni ingenzi cyane. Naho hiyongeramo n'imineke, nubwo imineke nayo ishobora kuboneka mu byo twita carbohydrates, ikiyongeramo n'amapapayi. N'ipapayi burya ni ingirakamaro cyane. Niyo mpamvu igihe cyo kwa muganga ugasanga umuntu afite ikibazo cyo kutituma bamubwira kurya imboga nyinshi cyangwa bakamubwira kurya ipapayi cyangwa imineke. Urumva niko kamaro k'iki gice. Urumva muri make iki gice nacyo gifite uruhare runini mu gutuma usohora imyanda mu mubiri wawe. Urumva ko bituma nabwo ugira ubuzima bwiza cyane. Igice cya gatanu gisa nk'aho aricyo cya nyuma, kigizwe n'icyo twita imyunyungugu. Imyunyungugu ntabwo dukunda kuyivugamo, cyangwa abantu benshi ntabwo bakunda kuyivuga, kuko baba bazi ko iyo ureba bya bice bindi cyangwa akenshi ikunda kuboneka mu biribwa. Akenshi rero urumva ko ari ibintu byoroshye cyane kubona iyo myunyungugu. Ariko iyo myunyungugu akamaro kayo nta kandi usibye kudufasha gukomeza amagufwa, mu gutuma utekereza neza, mu gutuma umutima ukora neza, mu gutuma ubasha kureba neza, mu gutuma amenyo akomera, mu gutuma ugira n'inzara zikomeye. Ibyo bintu byose ahangaho imyunyungugu igira akamaro gakomeye cyane. Imyunyungugu rero n'ahandi wayisanga usibye mu butumwa. Urugero hariho witwa calcium. Ushobora kuyisanga mu mata, ushobora kuyisanga no mu bindi biribwa cyane cyane, ariko hari nk'iyo n'urundi rugero dukunda kwitwa fer, iron sinzi ukuntu mu Kinyarwanda tubyita ubutare. Ushobora kubisanga mu bishyimbo. Urumva ko byoroshye ko wabikura mu biribwa nagiye mvuga hejuru. Niyo mpamvu imyunyungugu akenshi badakunda kuyivuga kwa muganga cyangwa mu bindi bitaro, mu bitaro. Ariko urumva ko iki gice nacyo ari ingenzi ku bantu bakibuze, cyane cyane nk'abana bakunda nk'urugero tuvuge nk'umwana wabuze icyo twita calcium. Usanga ari wa mwana ufite icyo twita rickets. Uzasanga abana benshi bafite amaguru yituze nk'uko nagiye mbibabwira, akenshi baba babura iki gice.
kandi nk'uko urumva ni ibintu byoroshye cyane, ni ibintu ushobora gusanga wakora mu mata cyangwa mu mafi, urumva ko ari ibintu byoroshye cyane, ariko ugasanga umwana afite iki kibazo cyane kandi iwabo bafite inka. Rero akamaro kacyo nk'uko nababwiye, kandi nuko gishobora kudufasha mu gukora neza kw'imisemburo. Urumva ko iki gice ari igice cy'ingirakamaro cyane, nacyo utagomba kwirengagiza nubwo tukibona mu bindi biribwa wariye. Ese wari uzi yuko iyo nk'abantu bakunda kurwara umwingo nabo hari n'iki gice nacyo baba bakibuze? Baba babuze icyo twita iodine, kandi ishobora kuyibona ahantu mu bintu byoroshye cyane, mu biryo cyane cyane nk'amashu wabisangamo. Ntabwo twakwirengagiza rero n'icyo twita amazi. Amazi ni ingirakamaro cyane mu buzima bwacu bwa buri munsi. Usanga rero nk'iyo unaniwe ukanywa amazi wumva ko umubiri watangiye kugira agatege. Ikindi abantu benshi batazi ni uko amazi, nk'umuntu mukuru nk'umugabo, akenshi usanga 60% by'uburemere bw'umubiri we bugizwe n'amazi. Akenshi n'urundi rugero nk'abana bari hagati y'amezi 6 kumanura, usanga ibiro byabo hanini 60, hagati ya 70 kugera kuri 83 by'uburemere bwabo bugizwe n'amazi. Urumva rero amazi ni ingirakamaro cyane cyane, noneho bikaba akarusho ku mugore utwite akeneye amazi menshi cyane. Rero amazi adufasha mu igogora ryo mu buryo wariye, bikagufasha mu igogora. Urumva ko nabyo ni ikintu utagomba kwirengagiza ahanini cyane, ariko icyo mwundira abantu benshi ni uko bamaze kumenya akamaro k'amazi n'uruhare rwayo badufasha mu buzima bwa buri munsi. Ikindi rero navuga ni uko ibyo biryo iyo wamaze kubirya, akenshi ugomba no kubikaranga cyangwa kugira ngo ubonemo icyo twita fats ni ingirakamaro, cyangwa ibinure cyangwa amavuta. Amavuta ushobora kuyasanga muri za avoka, ushobora kuyasanga mu buto cyangwa mu mesa, naho ni ingirakamaro, ariko ukirinda kurya amavuta menshi cyane kuko agira ingaruka mbi ku buzima. Yabaye menshi cyane, ariko iyo yabaye mu rugero akaba ari meza cyane. Amavuta adufasha mu gukora imisemburo, akadufasha kuba wagira uruhu runoze. Ikintu gikomeye kandi cyane abantu benshi batamenya ni uko ugomba kumenya uko urya, nk'uko natangiye mbivuga muri video. Kurya ntabwo ari ukurya wirukanka cyangwa ngo urya nkaho usiganwa n'igihe. Oya, kurya ni ibintu ugomba gufatira umwanya ukabitegura, ukabyitaho, ukarya neza, ugahekenya. Pana kurya wirukanka, kuko kenshi iyo ushaka guhekenya ukarya wirukanka cyangwa ukarya wirukanka, ugasanga umubiri nta kintu ukuyemo. Nk'urugero uzarebe iyo wariye nk'ibishyimbo ukarya wirukanka, ushobora kujya kuri toilette ugasanga ibyo wariye biri mu mwanda. Rero urumva ugomba gufata umwanya wawe ukarya buhoro, ukarya witonze, nta kikwirukansa. Ibyo bintu byose wabiriye ariko ukibagirwa ikintu cyitwa isuku, rwose muri make uba uri kwiroga. Nava ko uri kwiroga. Ibintu ni ukuvuga ngo utangiye gutegura ibyo byawe ugomba kubitegurira ahantu hasa neza. Ibyo biryo byawe ukabironga, nimba ari iby'urongo ukabironga neza, ukabinyunyuguza mu mazi menshi kandi inshuro nyinshi, ugakura za microbe zigutera indwara, kuko hari microbe nyinshi cyane zituma ibyo urya bitabasha kugera mu mubiri, byatuma umubiri wawe utabasha gukuramo iby'ingenzi, cyangwa bikagutera nk'urugero tuvuge iyo urwaye diare cyangwa gucibwamo. Muri make ibyo uriye akenshi ntabwo bijya mu mubiri, akenshi birisohokera. Urumva rero ni ikintu cyitwa isuku, ni ikintu ugomba kuzirikana cyane cyane ku bana, aho bikaba ikindi kindi. Umwana wawe ugomba kumutegurira indyo ifite isuku ku buryo buhagije. Isuku ugomba kwitangira mu gihe uri gutegura ibyo byawe, nk'uko nabikubwiye. Ibyo utekeramo, amazi utekesha, wajya kurya nimba ari ibyo usaba kwarura cyangwa ugiye kwarura ku kintu, nacyo ukacyoza neza, waba urisha intoki kandi nabwo ukoga intoki. Dusoza rero, biragaragara yuko muri makeya hari ingero nyinshi z'ibiryo wajyaga ubona ugasanga wibwira ko umuntu arya neza kurusha kandi mushaka umurya kimwe. Nk'urugero ugasanga umuntu ariye inkoko akumva ko ariye neza kuruta umuntu wariye igi. Oya, uba urya inkoko, uriye igi, umubiri uraza gukuramo, nimba ari proteine ugiye gukuramo cyangwa ibyubaka umubiri, umubiri uraza gukuramo ibyo ukeneye, ibindi ahubwo ushobora kubibika bikavamo, ibindi ushobora kubibika ukaba wazabikoresha ubutaha, cyangwa warushaho kurya ibintu byinshi cyane bikaba byagutera umubyibuho ukabije. Nk'uko nababwiye ko nabwo kugira umubyibuho ukabije nabyo ni imirire mibi. Urumva umubiri muri make ukaba wazaheraho ugira ibindi bibazo by'umubiri.
Ikindi kintu nakubwira nuko burya no kurya indyo idahagije cyangwa biri mu rugero rwo hasi, kurya umubiri utari bubashe gukuramo ibyo ukeneye. Ushobora kurya indyo yuzuye mu bigaragara ari akantu gatoya cyane, ariko umubiri ntubashe gukuramo ibyo ukeneye cyane cyane ibyo uri gukoresha kuri uwo munsi, nabwo bishobora kugira ingaruka, ukaba wagaragaza imirire mibi. Urabibona ko rero gutegura indyo yuzuye cyangwa kugira ngo ugire ubuzima bwiza biturutse mu mirire ari ibintu byoroshye cyane, ko atari ibintu bigoranye. Tangira uno munsi ukimara kureba ino video cyangwa ukimara kwigira isomo, ndabizi kujya gutangira kujya kuba wabasha kubikoresha mu buzima bwawe bwa buri munsi. Ntabwo iyi video ikigamije kugira ngo ubyumve gusa uberekere aho ngaho, ahubwo no kugira ngo utangire ubikoreshe. Ndagira ngo mwibutse ko kugira ngo ukomeze ukurikirane ibiganiro byacu ugomba gukanda like, ugakora na subscription, ukaduha n'igitekerezo cyawe cy'ikiganiro waba ushaka ko tuzakoraho mu ruhererekane rw'ibiganiro tugiye kuzagira gukomeza kugira kuri YouTube TV, kugira ngo dukomeze dufashanye hagati yacu. Murakoze cyane, muri kumwe n'umusore wanyu Nsanzumuye Alex wiga ishami ry'ubuganga muri kaminuza y'u Rwanda General Medicine. Nawe utaha turi kumwe. Salute.